Ubwo munsi ntabwo baranyemera pe. Inka zonye, ibigori bya rubanda hano si ubu bariyo. Yewe, uri gushaka? Ii, ndi gushaka wa mukobwa wanjye. Yitwa nde harya? Dufite abakobwa benshi. Ii, ariko sinzi. Ndakubwira Ariko izina. Yitwa Rita. Nako kazina numvishije. Rita, karame, wenda hano. Ii, munyakuri ni jewe uri kugushaka. Kunshaka? Ii, nsuhuza buretse utandekura nkagwa. Ii, uri keza. Ii, nawe urabizi. Ariko wa rugabo we, reka nkubwire. Uyu mukobwa uraramuka umukozeho. Oya, ndaguha 50. Cyo genda utatwumviriye. Rita, wagira ngo urakuze ungana na nyogokuru, ariko nta kibazo. None nawe wankunda. Umusore nkabona gutereta abakecuru. Umusore Oya. nkabona gutereta abakecuru. Abakuze nibo beza. Waje urancira n'imigani. Ejo urashaka inkumi mungana. None uranyanze. Umusore nturi kuntuka. Uri kuntuka. Oya. Uri kuntuka. Ntabwo nagutuka, nzaguha amata aguzuyemo iyi Amata nkunda. si uba amata waje gutereta ukavuga ngo. Nakuraza no mu kiraro, tuzagihomesha n'amase. Njye nkundaga abasore b'abanyamujyi bafite ifaranga. Nanjye mfite 50. 50? Reka turebe. Uko wagira ntayo kandi wa rusore rurabeshaga. Inka zayijanye. Inka? Inka zayagukoze mu mufuka. Inka yagukoze mu mufuka. Nari nkubeshe, mbabarira, ntanzongera. Ngwino tugende, ndi kukwereka ahantu. Tujyane he? Ndi kugutembereza. Iyi, reka ngukoreho ku gasaro. Oya ariko. Emere. Oya ariko. Nzaguha 50 ibiri. Kiriya gicumba nacyoheze gitereta mama, papa nakibona arakica, wasanga atagiciye amabere. Ariko papa ni ukubera atari yaza, pa katari yaza urugi narufunguje iki? Papa oya. Karame. Ngabazifashe. Genda ubabwire ngo ninza barankubita inkoni 10 bazirekure. Ayiwe, manze shake, bari kumpamagara ko wagira ngo ya safuriya twatetse n'igikoma narayi. Twigendere, biriya ni ibibazo. Inzobere bazifashe. Oya, ntari izanjye, n'izakamanura. Ariko sha, abasore bize iminsi mwabanyitse ntabwo uzwiga inyoni. Babarira. Si ubu umukecuru wanjye wari umujanye. Babarira. Sha. Babarira, nanjye nari Waje uraza gushaka utumegemege mungana wa mwana we, ntazagukura ugo muri. Babarira, nzagu nawe nzaguha intuzi nka ntagira nintoragura 100 nzarigura. Kugira ngo nkubabarire, manza ukuremo iyo bote sha. Iyi bote niyo nibye shobuze. Si ubundi ntabwo uri umwicanyi? Nakwica bibaye ngombwa unjanye she. None se ubu uri kubona uyu muntu ungana ngo uca mungana? Uyu mbabarira. Se ubu uri kubona afite nyinshi shaka aribo mukundaga? Uyu se nanjye namwibesheho. Ntabwo uri kubona ko twese ayiwe, ntabwo uri kubona ko twese tumwiteze sha nk'abasaza? Mukecuru. None ubwo njyewe biragenda ute namuhaye 50 None se yanje? ubu kaga ko siba iyi ndindagizi wasanga itakanyweyera. Agaki? Uragahuruye kose. Agakombe gasizemo ubusa. Umva, ari kumbeshyera. Si ubusa. Mbabarira. Songera nguragiraga inka. N'inkoni ndarya z'inka zonye, mbabarira, ibi bintu nabijemo ntabizi. None se uri kunteta, izo nka ni izanje? Oya, n'izakamanutse. Si kamanutse wa wundi utuye hariya hepfo ko kuri baraderi? Ejo bundi yampaye isombe. Suba iyi ntumbagane mugore wa tuyikorere ikira. Kubita uyice. Umva. Anda hano. Mbabarira, nzaguha. Ugize Imana nzaguha nambaye inkweto yanjye, ubundi mba nkunyutse sha, mba ngukandagiye umurago ugasimbuka. Mbabarira. Si ubundi ko kiri kwikiriza kigira ubwengera. Oya, ntabwo mfite, bwose bwatakaye mu kijegeri, mbabarira. Bakwitaga nde? Banyitaga Mayahu. Mbese ubu Mayahu si izina ry'ibiterara? Oya, ni iby'ibihunyugunu, nanjye ntago mbizi. Co ndavuze ngo mva mu maso nkubure sha. Oya, uretse nkubwire ibya nyuma. Ni igiki cyayi kiri kukugenza bundi sha? N'uyu chéri. Chéri wande? Iwawe. Utanamukoraho sha, N'uwawe. tumpigamira, Mbabarira, mbabarira. mpigamira. Ndagiye. Ndavuze ngo nkubure. Eh, Ndavuze nkubure ba- wa gihombo. ba- Soka kare ndagiye.